bana b'Imana ni muhumure Yesu aratwitangira reka tumurate kuri wa gatandatu tariki 26 Mutarama 2021 isomo rya mbere iryo mwibaro yandikiye Abaheburayi umutwe wa 9 umurongo wa 2 kugeza kwa 3 n'umurongo wa 11 kugeza kwa 14 bavandimwe ingoro y'umusezerano rya kera yari ihema rigizwe n'ibyumba bibiri icya mbere cyabagamo kinyarumuri n'imigati y'umumuriko kikitwa ahatagatifu hirya umutambiko wa 2 hakaba icyumba kitwa ahatagatifu rwose igihe Kristo ahingukiye yaje ari umuhereza bitamba umukuru w'igiza bizaza yambukiranyije ingoro isumba iya mbere agaciro n'ubutungane itubaswe n'ikiganza cy'abantu ari byo kuvuga ko itari yo muri ibi byaremwe yinjira imwe rizima ahatagatifu rwose atahinjiranye amaraso ya zaruha ya nayo imasa ahubwo aye bwite aturonkera cyo ubucungurwe bw'iteka niba koko amaraso ya zaruha ya nayo ibimasa kimwe n'umuyonga w'inyana yatwitswe bishobora gusukura no gutagatifuza umubiri wabo byuhagijwe nk'amaraso ya Kristo wituye Imana ho igitambo kitagira inenge kubwa roho mutagatifu uhoraho yazarushaho hate gusukura umutima wacu awukiza ibikorwa bitera urupfu ngo dushobore gusigiza Imana nzima iryo ni ijambo ry'Imana amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Mariko umutwe wa 3 murongo 20 kugeza kwa 21 muri icyo gihe bageze imuhira abantu benshi bongera guterana bituma badashobora kugira icyo barya nuko bene wabo wa Yesu babyumvise baza kuhamuvana kuko bavugaga ngo yasaze iyo ni ivanjili ntagatifu bavandimwe Kristo umwami na ganzi wacu amasomo y'uyu munsi aradufasha gusangira kabaro n'abandi tukarangamira impuhwe za Yesu compassion de Jésus Yesu wa museserezoti mukuru turi kumva mu isomo rya mbere muri iyi minsi ni ikiraro abandi batambukaho bagakira Yesu arashira kugira ngo abantu bashishe ni koko Yesu we iyageze ahantu ibintu bihita bihinduka bishya bitagatifu bagize bati igihe Kristo ahindukiye yaje ari umuhereza bitambo mukuru y'ibyiza bizaza amen muri iri somo rya mbere bakomeje batubwira uburyo amaraso ya Kristo asumbije agaciro ay'ibimasa na za ruhaya kuko amaraso ya Kristo yo azira inenge Yesu yamenye amaraso ya rimwe rizima ngo dukire turokorwe Yesu yemera gufata kamere yacu abantu kugira ngo adukize agasangira natwe imibabaro munyemere tugaruke kuri rya jambo rikunze kugaruka kenshi mu buzima bwacu n'Imana impuhwe kubabarana n'abandi ni ijambo ry'igifaransa rivuga compassion rituruka ku nshinga y'ikilatini kumupati mu gifaransa compatire compassion kubabara mu kigo cy'undi none iryo jambo compassion rikavuga misericorde umutima ubabaye wa wundi ubanza kubabara ukabona kubabarira impuhwe zirenze byumvikane ko umubabaro w'undi nawe ugukora kuko niba uri umukristo kwifatanya n'undi wagize ibyago byumvikane nawe bikabikuriho biratangaje hari ababyeyi bamwe iyo umwana we arwaye nawe agahita yumva atameze neza malaise ashobora kubyumvira mu nda mu mutima yakaba yanaribwa bamwe bakabyita ibicuro bigaragaza iyo sano y'umubyeyi n'umwana bigashushanya impuhwe z'Imana ku bantu mu ivanjili turumva Yesu bahinduye umusazi azira ko yitanze nubwo ivanjili twumvise ari ngufi ariko ivuze byinshi kuki Yesu asaze igisubizo ni ukubera compassion impuhwe izo mpuhwe agirira imbaga akayitangira kugeza nubwo yiyibagirwa akabura umwanya wo kurya bamuhaye urw'amenyo ngo yasaze kuki abantu batekereje ko Yesu yasaze bavandimwe Yesu yari yareretse umurimo w'ububaji wari umutunze we ni wabo Yosefu na Mariya nuko yemeza kwitangira ubutumwa agenda agira neza kandi murumva ko na Merci atigeze ayikorera kuko zari induru gusa aho kumwishimira ahubwo agasarura ibisebo Yesu nta gihembo gifatika amafaranga cyangwa umushahara akorera ariko bikamutera gushishikara kwita ku bantu abigisha akabakiza bigatuma abura n'umwanya wo kurya ku bantu ntibyumvikana kuko akenshi abantu twishakira inyungu amafaranga umushahara igihembo muri iyi ivanjili haraza kubonekamo abarwanya Yesu bari ukubiri hari bwa mbere umuryango we bumva ko yakagombye kwiyitaho akareka imbaga hari n'abigisha amategeko babandi bamenyereye kumupinga no kumurega ngo yasaze muvandimwe ni kangaheza gusuzugurwa akemera guseba kubera wowe ariko kwitaho ariko kugira neza ariko agasarura induru nubwo umuryango wa Yesu nawo ugaragaza compassion ariko beratandukanye barashaka kumuhungisha bamurengera ariko baragira ngo atabasebya nyamara Yesu we ibiryo bye ni humiliation no gusaba kugira ngo twubahwe no kwicisha bufi kugira ngo atuzamure Yesu yemera gusonza ngo duhage
Yesu arapfa kugira ngo tubeho. Yesu yasaze kubera urukundo dukunda, n'urukundo rumusajije. Yesu yasaze yemera kuvukira ahantu hasuzuguritse. Yesu yasaze cyagiye ku ndunduro kwa gatanu mutagatifu ku isaha ya cyenda adupfira ku musaraba, yasaha ya compassion, isaha y'impuhwe z'Imana, isaha y'urukundo ruhebuje. Amare adi ungwemu, rwa rukundo rwo kugera ku mpera, kugera kurwara. Ngibiryo bya Yesu kubura umwanya kubera njyewe, kubera ibyaha byanjye, kubera kunyitaho. Gusara muvandimwe ntubifate nk'umuntu utakiri gutekereza neza, ahubwo no gukora byiza abantu badashobora kwiyumvisha. Biri mu murongo w'Imana kwitanga, ariko ku murongo w'isi ntibyumvikane. Byabi ni Paul avuga mu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinto umutwe wa mbere umurongo wa 18 kugeza kwa 25. Bwa busazi bwa Kristo, umusaraba bishengura Abayahudi n'ibisazi ku Bagereki. Munyemere ngaruke kuri ya ntero w'umufilosofe existentialist witwa Gabriel Marcel wavuze ati: dire à quelqu'un je t'aime, c'est lui dire tu ne mourras pas. Même s'il faut que tu meures, je mourrai à ta place. Kubwira umuntu ngo ndagukunda ni nko kwigerezaho, ni ukumubwira uti ntuzapfe, niba ngombwa kunapfa nzapfa mu kigo cyawe. Amen. Babyeyi, iyi nteruro irakomeye. Ninde watinyuka kuyibwira uwo bashakanye? Ninde ku isi wayibwira undi? Abasore n'abakobwa bari guteretana hari ubwo bigerezaho, ariko babeshyana bati sheri ndagukunda birenze, intebe yawe iri mu mutima wanjye. Tumeze nk'ifi n'amazi, sinava mu mazi ngo mbeho, ngo nupfa ninjye bazahamba. Wa mukobwa umenyeye gusamara iyo yumvise imvugo isize umunyu agahita arangaza inzugi n'amadirishya. Ye baba we, nyamara nta wundi washobora gushyira iyi interuro mu bikorwa usibye Yesu. Wa wundi utwitangira kutuvunikira, nta wundi wapfiriye imbaga akitangira abantu usibye Yesu waducunguye. Iyo compassion, urwo rukundo n'izo mpuhwebye, nta bivuga gusa, ahubwo arabigaragaza abishyira mu bikorwa, akadupfira, agasangira natwe kamere muntu irimo imiruho. Yesu Imana akemera kubabara mu kigwi cyacu, ngiyi compassion nyayo. Ntukavuge nka umupagani uvuga uti umusonga wundi ntukakubuze gusinzira. Ye baba we, umwana yigeze arwara araremba cyane, biba ngombwa ko amwongerera amaraso kuko yendaga gupfa. Nuko muganga azanye agashashi k'amaraso, umwana avuze induru cyane ati mama yiwe bagiye kuntera urw'amazi noneho baranyishe, ko nari nzi ko amaraso agira ibara ry'umutuku none nkambona rumweru. Nuko nyina aramuhumuriza ati mwana wanjye humura, niba aragusa bahinduye ariko ni amaraso, substance ni imwe, forme niyo yahindutse. Nuko umwana aratuza baramuvura arakira. Bavandimwe, Yesu amena amaraso ye kubera twe, akanyongerera amaraso ngo ngire igihe ngeze ahaga ahakomeye. Mubyeyi, wowe wongera bangahe amaraso ku munsi? Wongera bangahe ubuzima nka Yesu buri munsi? Ugarurira icyizere cy'ubuzima abantu bangahe buri munsi? Mubyeyi, ku munsi witangira abantu bangahe? Erega gupfa mu kigo cy'abandi cyangwa kwifatikanya n'abandi ntabwo ari ukumena amaraso gusa aya y'umutuku. Nyamara amaraso ashobora guhindura ibara bitewe n'icyo washyizemo n'uburyo ushaka ko akora umuti. Kumena amaraso buri munsi y'amaraso ahindura ibara ni ukubabara mu kigo cy'abandi, gukora cyane nka Yesu, gutabara abababaye, guhumuriza abandi bagize ibyago. Ukababwira uti ihangane, humura, Yesu muri kumwe, komera turi kumwe, wishavura, nzahakubera nka Yesu. Wihangayika, icyo kurya naho uzaba nzabikumenyera, kuko nanjye Yesu ngenzereza neza buri munsi. Yesu wababaye ukambabarira, nanyu ntuze kubabara, mbabarira abandi buri munsi. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu. Yesu wandutiye byose.